warayibonye, nibyo warayibonye, waba ukoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se utazikoresha. Iyi video y'umwana utangira arimo kurira hanyuma akaza guseka, warayibonye. Ayo nguko, niba utaramurebye ngo useke wenda waramwenyuye. Amazina ye yose yitwa rero Albert, akaba ari uwo mu gihugu cya Ghana, ndetse aracyari muto, dore ko ubu ngubu 2026 uyu mwana agifite imyaka 7. Nibyo ubyumvishe neza, Albert afite imyaka 7. Mama witwa Rosina ubwo yari yasuwe n'ikinyamakuru Oneba Media yatubwiye byinshi kuri uyu muhungu we. Ati byagenze bite? Nanjye ndi hano kugira ngo nkubwire. Mama w'uyu mwana ati hari mu gitondo ari muri weekend. Uyu mwana wanje witwa Albert ubusanzwe akunda amateke, maze arambwira ngo mutekere amateke, ariko ubwo ibiryo byari bihiye nazanye ibyo kurya, maze asanga sinatetse amateke, niko gutangira kurira, maze nyirakuru wari aho hafi ndi wakundaga umwuzukuru we araza atangira kumuririmbira, maze uwariraga akubita igitwenge araseka. Ikibazo cy'amatsiko sigaranye ni ese iyi video yasakaye ite? Ango uyu mwana rero wari uri aho hafi niwe wari uri kugenda arikodinga cyangwa se akamera ibintu byari biri kubera aho ngaho. Nyuma gato telefone yaje kuyigurisha umuturanye bari baturanye, maze uwo muturanye arebye aka video karamushimisha, atangira kukohereza inshuti ze, nizo nshuti zikagenda zoherereza aka video bagenzi babo. Nguko aka video kakwirakiye hirya no hino ku isi, gashimisha abatari bake ndetse natwe katugeraho. Ngayo nguko wakoze kubana nanjye, ntitwa Ihimbazwe Show. Ahangaha nimba wageze ntugende udakoze subscribe, nkwibutsa no hepfo iyi video hari izindi video nziza ukwiye kureba kandi ugasobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye. Ushobora gutanga igitekerezo cy'uwo tuzagarukaho ubutaha, cyangwa se akamaro k'ikiribwa runaka ushaka ko tuzakoraho ubutaha. Duhurire muri comment kandi ntugende udakoze subscribe. Ndabakunda nizere ko rero aho uherereye hose kabisa umeze neza cyane, nta kibazo ufite. Ubwo rero ahangaha kuri Ihimbazwe Show uzagenda uhamenyera ibintu bigiye bitandukanye byinshi, documentaries zivuga ku bantu bagiye batandukanye, cyangwa se n'akamaro k'ibiribwa bigiye bitandukanye. Aho kabisa icyo usabwa no gukora subscribe for more. Abo nanjye nzagenda mbahereza ibintu bigiye bitandukanye kandi byiza cyane. Subscribe for more. Ndabakunda cyane kabisa byiza kuri mwese n'abanyu kabisa.